So duga gutwagira usaba na 2022 twasanze abanye makuru batandukanye umuntu twasanze bwa Berlin Jihad. Atubwira ati muri kuza rimwe abagabo. Ndavuga nti huko waje. Atereka reka barusubitse nti barusubika gute. Atariko si ugusubika namwe mujye bamwibarize. Ubwo twageze twinjanga duhura na president w'urukiko. President w'urukiko atubwira ati maze kuri reception na ahanga kuri reception ukinjira abantu bazi kuri urukiko rwisumbe rwa Nyarugenge niba umoso winjira. Turaza duti kwa tubwira ngo urubanza rwa kazungu nti rubube ni cyo kibazo cya rutete cyangwa se niye mpamvu. Baratubwira bati muri hotel yitwa Hilltop Hotel uyu munsi hari nama igiye ko yabantu ndi ruhande none siyo muhamagaye ngo narakubabari urumva atari kushinja umuntu ikintu eh yo of course aho ngaho twakwibaza tuti ni iki ndimbati yababari yesabe yamubabari iki yamukoreye impamvu yatumye ndimbati abwira sabe ngo narakubabariye yamukoreye the main reason ni iyi izo mbabazi zitangwa uko gutanga imbabazi hariko so wakorewe cyangwa se ari ikintu wakorewe icyo ni igiki bwana muhere kari wowe urambye muri iyi mihanda ahubwo banze umurebe wowe uri umukire wowe uri umukire mumbwire ntabwo ndi umukire n'ubushobozi bwo kwiyogoshesha mbona ni ikibazo ubundi tayizo muri afurika zitwemerera ko iyo umuntu yabyibushye aba ari umukire ikintu cyari kuba ari ikibazo iriya videyo itaza kurebwa Ase, uyu muvuze itaje ya ndimbati muvuga iyi. Ariko ibyo bintu mama. Muvuze itaje ya ndimbati. Uzi kamwe muza mukabesha abantu, mama, mukaza mugashuka abantu. Nibuka imuza. Nibuka imuza kwa abantu. Ko arakaye. Aya nibuka imuza. Ari nawo njya ngundo munuka abantu. Yes, nizere ko mumeze fresh sana, nizere ko mumeze neza cyane. Ama mudukurikirana muri mu bice bitandukanye nitwa Patrick the Entertainer. Tugaruka muri stories zitandukanye. Utuburijwemo twe. Twe utuburijwemo. Navuze ngo turi kumwe n'ibinyamakuru bitandukanye. Iki bivuze amazina abandi naguze. None se mwama yakagara. None muhira guhagaze nyuma ntiyagaragara. Nareke kubura. Nashaka kuvuga ko twe tutarebwa. Maisha Entertainment. Eh, ntabwo rebwa se. Maisha bizaza. Bizaza. Maisha Entertainment arahari. Urugendo TV barahari, Sirudi TV barahari. Iyi ninde? Oyi se? Na brand yambaye. Bari TV One. Nuriye kugerageza ubuzima. Eh? Eh? Iyi. Iyo. Iyo TV One. Uyu nawe uyu nawe ameze nka ameze nka Maisha ngira ngo. Yari kugerageza. Ibirego byamugendekeye. Nta tabukane na wundi. Wazanye kamera. Ngashizeho. Ngo ngo washiraho n'undi nturebwa ngo nari. Yari inde songo. Ni muhire. Ngo nshaka kwita ugishyira aka kanya. Ngo nzagishyira hejuru ngo nagusomeye. Noneho bitanguranwa. Muhire yese afata moto. Agenda yiruka yiruka yiruka. Ajya kwa prodinga. Ara prodinga. Cyamaze icyumweru gifite zigize 72. Sibyo bintu ko kuvuga nibyo mwana. Kandi byarabayeho. Icyumweru gifite 72. Ibyo bintu byabaye ryari? Ubu ngubu muhire ni abantu 72 bafite kuri telefone bareba ikiganiro cye. Aba kuri sitati ntibakubeshya ko bagukunda batagukunda ku buryo iminsi irindwi yashirirwe bwa n'abantu 72 sitati ntibakubeshya ko bagukunda batagukunda wazi igihumbi kuri Instagram ariko ngira like shiraho uvuga ngo so abwo reka tubwire ikintu cyatuzanye ahangaha Romeo Romeo janvier ngo yaretse ngo sigenge yitwa January Nyarugenge yarigera imwe idakora bigasaba kabiri byagorana n'imyaka afite tuzina utakwiye cyane agashyira mu cyongereza ni nk'abandi wasukishije kuko ibintu bito bitajyana turi live ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge twe twaje mu rubanza rwitwa Kazungu Dennis birangiye rutabaye rusubitswe tuhageze ahubwo ushobora kwibaza ngo ntirwasubitswe ushobora kwibaza ngo niye mpamvu yatumye urubanza rwa Kazungu rutaba wenda imbere twahageze saa mani mata 22 njyana rimwe uba twahiraraye kwiba batwicaye ahangaha twasi ndyama njyerega ikigali se bararyama twasi turara mu modoka urumva mu modoka Ubu ndo afite arara mu modoka. Cya kontara gara kandi tujye nanjye akavuga gatwawe nubwo nta bivuze. Kuri aya modoka iva igisenge z'ikigali. Izi puranka z'abanyakigali shaho. Ubahaye skuti cyagingwa. Izi puranka z'abanyakigali mu muhembwa mbere. So duga gutwagira usaba na 2022
twasanze abanyamakuru batandukanye umuntu twasanze bwa mbere ni jihad atubwira ati muri kuza rimwe abagabo mu ndavuga nti huko waje atereka reka barusubitse ntizi barusubika gute atariko si ugusubika namwe mujye mu mwibarize ubwo twageze twinjanga duhura na president w'urukiko president w'urukiko atubwira ati maze kuri resolution urana ahanga kuri resolution ukinjira abantu bazi kuri urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge niba umoso winjira turaza duti kwa tubwira ngo urubanza rwa kazungu nti rubube ni cyo kibazo cya rutye cyangwa se niye mpamvu baratubwira bati muri hotel yitwa Hilltop Hotel uyu munsi hari inama igiye ko yabantu baba mu nzego z'ubutabera mu nzego z'ubutabera abami cyabamo abacamanza hama bavuka hari n'abashinja cyaha ubwo n'abagenza cyabazamo eh nabo buryo baba mu nzego z'ubutabera ubwo ni inzego za police iyi inama igiye kuba irabayobowe n'umu arya bita mucamanza mukuru sikwa byitara ku rwego rw'igihugu procureur général wize kera eh uziko je France bagiye cyiga muri université yenzi makore so baratubwira bati ni inama igiye kuba kubera ko iyo inama igiye kuba bati kubera ko iyo inama igiye kuba imanza zose zari kuba uyu munsi gize ikibaye ari uwitwa Jean Bosco ari buburane uwitwa Jean Dodier uwitwa Jean Claude ari ndu kazungu Denis nta rubanza rwe zose ziribuze kuba ahubwo turazimurira ku yindi minsi muzagenda mumenyeshwa Niyo mpamvu rero dushye tuvugana n'umunyamategeko wunganira uwitwa Kazungu Denis atubwira ko urubanza rwe ruzasubukurwa ku munsi wo kwa gatanu tariki 9 z'ukwa kabiri gashantare cyumweru gitaha ubwo urubanza ya saa 3 urubanza rwa Kazungu ahangaha n'uwitwa gusonga abantu bavuga ati urubanza rwa Kazungu kurakomeje kugenda rozamo tuntu tuntu ku nshuro ya gatatu kurugiye ko bamwe n'urwa Titi Brownira uri ku nshuro ya gatatu nka urugero Patrick uza wavaga uti byibuze ku nshuro ya gatatu abana bana karibusiba karibusiba arabo urumva nanjye ubwenge numvaga ndavuga nti uko byagenda kose haza ibimenyetso bishyashya kazunga imodoka ya RCS tureba na yinjira ahangaha cyangwa se bamucisha inyuma ariko hari buce hose kazungu turaza kumufata ariko burya baravuga ngo tuvuge urugero urabona nk'imisifure yo mu Rwanda burya tujye twifashisha ingero ona kenisi yasheshe gasoge ravuga ati nge gasoge ndayisheshe nzagaruka ruko mbonye imisifurire imeze neza harya nti yageze abivugamo nimugoroba mu gikombe cy'intwari nabwo habaye mikosa rikomeye bwo picu bamukubita gakantu se nka muhere ne baza prodding ariko kavuze ngo nimugoroba n'umuntu atabeje ariko muhira abaye ikibazo hano ndo nabyo mvuze eh tari nabivuze tari cyambere z'uko kwa kabiri habaye umukino w'intwari uje apel fusa na police umukino pire ubaye nabwo imisifuri yabaye nabi uriya mukobwa witwa Aline bavuga ko yasifuye nabi uko yasifuye umusifuzi wo ku ruhande yavuze ko umupira urengurwa na APR tubona muhajira arenguye igitego kijyamo na Aline cyangwa umusifuzi wo ku ruhande ikibazo na Aline utaravuze ngo gutya kwa Jean na Jean nabwo ni ikibazo bati rero no muyizi imanza bati twabonye urubanza rwa Titi hari uko byagenze nuko bivugwa tubona urubanza uko turukona rwa Karasira uko biri kugenda turukona imanza z'abanzizi yari uko turukona rwa Kazungu abacamaza bashobora kuvuga ati muri iyi minsi rero turukona hari udukosa turi kuzamo reka dukore iki inama burya inama nta kiruta inama mu bintu byose mushobora kwiga muvuga muti oya bura nta kintu gisubika mu kibuga n'inkiko birahura uko uvuga ngo aya buretse gato Patrick ngo ufashe ngo buretse ngo mvuga gato tekereza neza nkubaze mu kibuga cy'umupira wa maguru Ferwafa ivuze ngo Ferwafa ivuze ngo uyu munsi ni inama y'abasifuzi bitewe n'uko turuko imisifuri ari mibi match za shapaza ari uwo munsi ntizabo ngo hari udukosa baba bagiye kureba kugira ngo badukosore ejo ntibizongere cyangwa hari amategeko yandi bagiye kwigaho uvuga ngo hari impamvu yatumye uyu munsi haba inama n'imanza zari zihari zisubikwa kandi iyo mpamvu irakomeye simpamvu yakana yatuma ntayo tuzi ariko burya ikintu gituma imanza zitaba si ikintu si ukunywa fanta si ukunywa soda si ugusangira ntukaba ari ugusangira ngo batakaze bagire imanza ni ukwigira hamwe ibyo bakuramo cyangwa ibyo bakongeramo cyangwa se bakagenzura imikorere yabo ko imeze muri icyo gihe wenda nk'inama y'umushyikirano ahubwo tukibaza duti noneho ku wa gatanu ubwo azaza ni ikibazo nakwibaza nawe wakwibaza reka mpere kuri muhire ukubona urubanza rwa Kazungu uko rwabaye tuza akadusekera akajya kuri murandasi akabura nabi gasubikwa kwa gatanu ubona azaza nshingiye yuko nta muntu uburana adahari n'ubundi mpaka ko agomba kuza n'ese wabona umuntu adahari barabura ubwo bakoresheho rya koranabuhanga asubira byagushakaye reka mbaze Patrick
Banga barapfuze use. Eh nta kindi bigere kwari kindi bako. Mukaye turagaruka no kuri 3D. Eh. Patri wobona azaza. Wobona bimeze bite? Nje kuri njewe uko mbibona amahirwe menshi kuri njewe. So 100% kazungunu kazabura nari kuri murandasi. Kahandi purusa nuko azaza. Ushingiye kuki? Nje kumana so zageze bagatunda guga nk'injero. Nabona ukuntu zitabirwa tuvuge nka Bateo nkareba ba Jean Paul. Akenshi not nefi byo navuze byarabaye kazungu ko mbibona kazungu kuza kuza ku nefi byo navuze byarabaye umva umbwire gatoya mwana wanje kazungu kuza n'ubundi njye uri umuntu uvura na yemera ko yaburanira kuri murandasi no kuza mba nta kintu byangiza kutabira cyangwa se ikintu byakongera kuba rero batwe kuba yaburanira kuri murandasi cyangwa se akaza nta kintu byakongera kuri murandasi oba yemera icya ari muri kimwe se abaturage ibyo bashaka agaragara ariko nawe ukwera uburenganzira kugira n'ubuntu uburana hari uburenganzira bafite n'ubushinja cyari cyo bubabona yetse ndabo mwunganira uburana buryo abafite uburenganzira rights zimugenga ushaka kuvuga ati ngiye nshaka wenda hanga bagasuzuma bakareba niba koko ibyo asabye ari byo akaba yaburanira mu ruhame cyangwa se akaburanira hari yari hari nk'amageragere cyangwa se mu muhezo ubwo rero njye uko mbibona kazungu sigeze aburanira mu ruhame nuko atazaza kazungu sigeze aburanira mu ruhame ese abanyamakuru yo mwinjiye se bari mu ruhame cyaje bwa mbere se agarabura ese cyaje ku minsi 30 zo kuburana se bwo ku minsi 30 nabwo nukuburana ariko umva mwafashe iki mbonagaraburana umumizi nase umumizi aroshye akira bwana amufashe kaga muhire nawe ndabaye kana atari ni wait itadukanira ni views ariko ubwenge ni bumwe itadukanira ni views ariko rero reka kazungu tumuze kazungu akurikiranwa he bya bitandukanye birimo bitubwire bitubwire hari ugusambanya abagore gukoresha ikiboko gahato no kwihinzuga hariya ngo kwangiza inzu itari yawe sinzi ko babivuga mu byaha ariko burya amategeko cyangwa se bya bigira inyito muhe ikindi cyaha wigoragoza ikindi cyaha harimo ni mapuro mimba ariko nyamara ntimugoragoze tubiveho uko afite burya impamvu mutagoragoza tubiveho birandushoza impamvu tutagoragoza hari n'urubanza kazunga afite 2024 uzaba mu kwa gatanu tariki ntibuka yego rundi rwaje mu rusha turahagira ariko 2024 na gatanu preto ubwo narinzi ko na gatanu urubanza afite mu kwa gatanu ruzaba ubwo rero nibari kuburana ubu ngubu kamufite n'urundi rubanza ruzaba umwaka utaha tereke kugoragoza ahubwo twivugire kuri ndimba tena rwema de barapfice sinzi wabonye byabaye barapfice sinzi wabonye telefone byabaye none se gukupa umuntu hari ikibazo kirimo ndimba ahita mvuga ngo ahubwo se guhamagara ubwira umuntu ngo aramubabariye aba yaraguhe mukiye koko ni icyaha cyongera ku kindi se ngo utumwe dutatu cyambere ni iki ngiki ubwo mbabwiye ndimba tati hamagara sabe niba ko kuvuga ngo waramubabariye menya ko nyenda umwami imihanda eh zivuga akoresheje irimo ubushukanyi oya rome yitubwire rome wenda abanza yitubwire ukiri gito na cyaje oya ubushukana ubushukana ni cyaha ubwambo se ko gushuka umuntu atagira ubwenge n'ese kurumva ufite ukurikije ko mwabivugaga ariko abanyarwanda imyaka 50 ntabwo yenda afite muhe imyaka 50 ntabwo yenda afite imyaka se n'umutwe bihuriye ese ubwo wagira akabari nka kandi mbati ntabwo yenda ugira n'ese njiji ntago zikura n'ese niwe akamufunguriye akabari ke akabari niwe akamufunguriye ariko ubu ngubu ibyo ngubu ubizi ute ko arake se ufashe ndimba tuba byaye ubizi ute ko arake ubizi ute ko arake ubu wabyaza Frida usirinjije anditseho izina rye ugatera indayimana wanditseho izina rye kandi mbati umva ngo wanditseho ngo izina rye yewe n'ese fata ku mavuta ntabwo iyo televiziyo urimo gukoraho yaje avuga ko ariye handitseho fata ku mavuta ubayuka ikiganiro ryari se nje ntanu bihuriye ntanu bihuriye ibyo ngibi kwandikaho ikintu rero siriya cyaro ni yandi mbati kwanditseho ndi mbati abantu bavuga ingingo yaguzwe n'umuhungu ngo yitwa Nepungo wo ku rugendo rero siriya cyano iracyaro ndi mbati akoraho niye kwanditseho ndi mbasa nabonye basikaye tubere kubeshya abantu ngo Frida yaguzwe ngo na Nepungo muri umuntu akamana urebe akoraho n'abantu nari umwenda akanyago aho siridi ko mwarimo kwishinyagura ntabwo ari terezi ikomeye kuro wazisi ngo urese asigaza yipima umugabo wari wambaye uturinete bivuga ngo Romeo ahagaze mu moko ya Nepo niwe bosi wawe niwe bosi Fridi ntabwo ari ikibazo kubera ko abantu bose baza bayitirira urabo na Romeo wasanga ariye ntaraka ibyo urwo rushijo urumva Romeo Romeo nimukaze gutuburira abantu basigaye bafite ubwenge abantu batureba nanjije irimo mureke dosiye ya Rwema ndimba ati tuyisoze ya Fridi tuyigeho nayo dutuye tujyane gake gake ni ubwa mbere wumvishe umuntu yitirirwa icyo kintu
atari iki banje kuri ngiye nkurikije none se kujya uvangwa nimbati ngo kabari ngo nakubize niba taragi niba cana yiragiye kuki nakabari yabatakara reka tujye gato tuvuye wenda ashora kubaragiye cyangasarake ahubwo twibaze tuti janvier bada twibutse ari kuvuga ati rwema yoheje ndimbati abada twibutse mwe mu magambo yakoresheje ashuka ndimbati kugira ngo tubone kutwanereza natwe eh twashingira tuvuga na telefone ngira neza telefone mbibutse neza telefone mbibutse Yena isigiye mama. Yena isigiye umukozi wiwanje. Rwema nuvye mu bantu nyine ngo bamenyerwe kuri iyi mihanda. Bantu babenshi bafata nk'abanyabwenge. Kuko approachinga akabuye igitekerezo cye biragora cyane kuko mufata nk'umunyabwenge cyane. Nikeza kare ikintu yakoresheje kugira ngo abashe kwiyegereza ndimbati. Amusohoreremo ibyari mu mitekerezo n'amaranga mutima ye. Cyane cyane kubyo ashaka kugaragaza kuri Sabi ati nimba mumeze neza muhamagara kakanya umubwira uti njye namaze kukubarira n'umutima wanjye wose nakwita ndabanavuza ukuri uko no gushotora umuntu umwe kuri uruhande agaragaza ko uwo bagiranye ikibazo ko niba gihari atari umuntu mwiza ubwo amahirwe ya Rwema ibyo yifuzaga ibyo byabaze biba kuri ndimba ati bivuye muri Sabi uyiravuze ngo bigize icyaha nabonye n'abantu bagiye batandukanye n'ibyo bazongo ngo bigize icyaha nabonye ko aswaye postinze na Dumba yavuze ko ndimba atashobora gusubizwa muri gereza nta cyana kimwe ndimba ati yakoze mu mboni yanjye ariko yahamagaye umuntu akimubwira ngo ndi mu kiganiro ntago mu kiganiro batorera soye yego ndi mu kiganiro ninde tuvugana nitwa ndimba ati akazunga taje Kwavuze ngimanza bazisubitse nkabana yije kumara iki yije kumara iki katurebe ga umbonye se aje modoka biri se bwo mu byo cyangwa gasase urwego rushinzwe abagoro rufungwa n'abagororwa yego Rwanda Correction Center Rwanda Correction Service Rwanda Correction Service Service WPT umusore yarize Rwanda yavuye mu FF twari tugikomeza kwa ndemba yego Uravuga uti ikintu yakoze ndimbati ntago nge nyibara nk'ikosa rikomeye cyane mu mwuga nubwo atari ubi. Iyo mpamagaye umuntu mukeneye amakuru ndabwira ngo ndi mu kigano cyangwa ndimo ndagufata amajwi. Nyine kintu kiri kiniki ibyo bintu biri rigo. Oja. Right. Ibyo bintu biri rigo. Muya kwemereye kuri wa muri kongi. Ikiganiro. Iyo dakine kuvugisha we agukupa. Nabirasabye yakoze. Yakoze kinyamwuga nyine n'umuntu utifuza gutanga amakuru. Yego. Ariko ntago byakabaye ikibazo gikomeye cyane kuri ndimbati gisemo no kuri Sabi. Ibi biboro byatangiye tubyita ubugambanyi bwa Sabi yakoreye ndimbati. Kandi imvugo ya Rwema nayo iragaragaza ko bwari bwo. Nyine nako kuko Sabi icyo yakoze Sabi ntafunga. Sabi ntafunga se Sabi ubundi ni Fidoso agiye gutanga ikiganiro. Wewe ni umuntu azaguhamagara ngo ndashaka guha ikiganiro. Ntabwo ndabona uyu muntu witonze uri mu rya ruswa. Nawe atari ku muntu arimo arya ruswa. Ni njye kibazo cyangwa wowe wariye ruswa niwe kibazo. None se nawe twagufata nk'isi nicyo. Njyewe ndimo narengera igihugu ngo ni isi nicyo ahubwo niwe si nicyo udashaka guha amakuru igihugu. Fridoso arengera igihugu. Ni Sabi. Sabi. Kugira ngo abana badakomeza guhohoterwa. Dumba hari ikintu yavuze aravuga ngo ndimbati nutitonda ngo uri inshuti yanjye mbikubwiye nk'umugabo kandi nk'umuvandimwe nutitonda ngo uzasubira muri gereza ngo kubera ko urimo urashinja umuntu ka nk'ari nk'aho yakugambane kandi atarakugambane yego ari niko mbibona kandi ariko hari ikintu umuntu yiyumvamo eh hari ikintu umuntu yiyumvamo ushobora kumva ko wanyirukanishe ntabwo ibyo ngibyo byaba icyaha ntiyumvamo ko wanyirukanishe bitewe n'uko wahuye na bosi wanjye Nimba mikintu no kubirimo gutsindagira ikintu niba unaba ngo Sabi yarangambaniye uwo muntu arumva yiyumvamo cyangwa arimo arabihamya none se iyo muhamagaye ngo narakubabariye urumva atari kushinja umuntu ikintu yo of course ahubwo aho ngaho twakwibaza tuti ni iki ndimbati yababariye Sabi yamubabariye iki yamukoreye impamvu yatumye ndimbati abwira Sabi ngo narakubabariye yamukoreye the main reason ni iyihe izo mbabazi zitangwa uko gutanga imbabazi ariko se wakorewe cyangwa se hari ikintu wakorewe icyo ni igiki bwanamuhere kari wowe urambye muri iyi mihanda ntabwo ndi mu mutima wa ndimbati mvuge ngo icyo kintu ndakizi icyo kintu ndimbati yagisubiza neza ubwo urume wagiye kujya kuvuga ngo bakubarije iki ibyo arimo kumwongorera ngo nagisubiza ngo ubonye ubazana none barambwiye ngo ubonye ubazana none ngo ubwonko bwa muhire bukura niko avuze ko muhira niwe kuje nasura ba kejoni ibaze angana n'umuntu afashe amajwi amashusho ya profete yambaye gusinya mirambo
umwuga ubundi muhire patiko kumva bara barakibaje abantu muri bose ni ndengana nabo urabo bose muri bose uvuze ni ndengana nabo muhire arakana abireba kwikomereza ibyo ni byandima tina sabe reka tuvuye mu buryo bwa business muri bwa business biriya bintu bakoze nge bimara ko bashaka kuba barateguye content kandi ikaba successful kubera ko bandimba ati nanuza na rwema oya na rwema bako baburetse gatuye nge tubiraseho niba baravuze ngo reka tumuhamagare bakamuhamagara ibyo yakoze ni content kandi kira kigano cyo cyararebwe niba kigano umunsi tari munsi 2020 uhamagara sabe byo content kuri ndimba ati eh nuko ngo ubikira yese kigano muri bwa business iri cyarebwe n'ikinjiza amafaranga sabe na ndimba ati bari gusangira nk'amazi aho bahore saba kire babiri se bose ubu kintu cyari ko ari kibazo iri ya video itaza kurebwa se bose bafite amayetage nuko kaje janye shuni ndege byo nimo kite mu bose bafite amayetage bose nawe kire bombe shuni ase uyu muvuzi itaje ya ndimba ati muvuge iyi ariko byo bintu mama muvuzi itaje ya ndimba uzikamwe muza mukabesha abantu mane mukaza mugashuka abantu mukabesha Bivuga ko harawe yabanje bakamwima ikiganiro. Nwe Sabi yabwiye niki ko Fredo satwita. Nyine Fredo ngo harawe yaje gusaba ikiganiro bwa mbere barakimwima. None sumva Fredo satwita. Ajya kabiri barakimwima. Arangije ajya kwa Sabi. Nuko Brenda, uyu Brenda uyu nguyu wa Ezekipe. Ezekipe. Nawe yasabye ibiganiro nk'ano renga 3 babimwima. Yije big man tinda ko kirasha. Bije ndaravuga ati njye mwene muzeye. Icara icara nkwereke njewe. Umbwire ukuntu baboganije bagashigisha igikoma bigacamo. None se makuru na big man cyana ya Ezekipe. Na ya Ezekipe. Big man nta kosa fite. Nize kizi nimba bidahuye nibyo kwa Frida eh nibyo eh ariko ndandimba ati nawe ntarya fite ndese ari fite nje arahantu mbona arari fite nje dore kosa mbona ngewe nuko uru rwema yamubwiye yamuhoheje ndandimba tagahita ajya ibijyo bije ndimba tabaye ibijyo bije ameze nka bijyo bije n'ikirimo nyine we yabaye ibijyo bije uko uvuga ngo rwema amubwiye ibintu ndimba tahita agenda akagurike Nicho tia ndiye mati kuri sabe honestly speaking na yindi bonira titire ese mugo ni muja marafunzo suba ya kabre ngwe na buri kazi sabe I mean itizira vuga ngo ndimbati yarantsambanya nari mfite imyaka 10 akantu ko gusindisha naki imyaka ubundi ukandira kukumva mu kiganiro ariko nabwo titire dashize mu munyu ntiyari mu kiganiro mu biganiro giye akora nuza Frida Usimbi yagiye agaragaza ko hari ibyo yasabwe na Sabi kugira ngo Rwanda rumugirire impuhwe. Ariko rero na Fredo aba yigira umwana agakabya. Hari abantu bigira abana nabo. Ese ntibasiga bakorana nawe? Hari igihe umuntu yigira umwana nawe agakabya. Ngo twiyunze. Ngo tuzabyara utundi twana. Ese pioni kandi yidebe bagenda bagahonda ngo wadebe bivuga uko. None se kuvuga ko uvuze ko Rwema yashutse ntuza ndimba. Kuki Fredo se batse? Ako Patrick akomeje kukantu kishwe. Yewe icyo navuze ahubwo murimo murajyana mwisubiza. Imyaka n'umutwe n'ahantu bihuriye tubiri. Patrick n'umutwe yavuze akantu k'injiji. Abagira vuga akantu kishu. Tugomba kujya mutwitaho. Yewe nazina navuze. Nazina navuze wowe ni wumva ubwo butumwa natanze ari wowe burewe. Namara jambe bira kuvuga uramukira ashobora kumwirukana.
Ikintu ndimo kuvuga ni kimwe. Ramuke eh dore ne po yarakaye. Yati umukoresha wanje. Romeo ndamwirukana kuri Friday yaje kabisa. Ikintu ndimo kuvuga ni kimwe. Mbona sabe nta kibazo afite. Kuko ikibazo cyambere kiba ku muntu wateye namwe kazaho kureba. Ariko reka twanzure gutye. Ni gake bose nta kibazo bafite ahubwo. Abafite ikibazo nitwe twabonye ikiganiro. Twibaze twanarije byinshi. Kitaza kurebwa na kwa mwara bimenye. Twibaze gutya ngo ni bihe bibi sabe ari muri season imwe. Uko wabonye nabantu bagiye batandukanye. Baburikana muri ngone se? Baraba bakabije bamuhagurukiye bara abantu bavuze rwose bira bintu aricara ati narakomanze bira bintu by'ibitunguru ntaga ari sawa bande ati byagenze ukuntu bira bintu by'ibitunguru ibitunguru ibitunguru kandi mumivuge mvuge ibindi ariko ibitunguru kandi mumivuge oya ndimo bireke rwose hari ibintu ariko bari abantu ako pate ibitunguru ntubivuge ntabwo navuga ngiye ibintu byo n'ibintu byo kuza kuvuga oya ariko wenda yakikwima nta kibazo ushobora kurakara ushobora kugira umujinya wawe ugiye ariko sowe nabwo wowe nabantu ubugiye ariko ntuvuga gatunguru n'indimo wowe nabantu ubugiye nyine igitunguru ndimo byo byihore gatunguru ndimo ubyihore ibyo byihore ntabwo ibyo mbizi nyine wowe Romeo wowe nabantu nakusekana ngo kimwemere Akimabe bakese ubyo ngo byo ni gitangaza. Ikibazo nyine wenda hari gihe wono kabone urwego. Nwese ari jabona ari umustar akavuga ati umustar se. Samanye imikigano gute ndu umustar. Fita spot na chana sana umustar pe. Wenda se no umustar ku rwego rwa sabe. Ya mwatsi ikigano rya. Ya musabye ikigano rya rise. Urobe bidakubashije. Eh. Nyine ya musabye ikigano rya. Kandi nuza vuga ko Patino yamagaye sana yamwakiye bwa mbere. Amusabye ikigano sabe muri Yasin. Arongera mwakira muri Yasin ahitamo kumuhamagara sabara mwaga tuzabitekereza patina kwati umustari nkanje guhamagara sabaka mwaga nzabitekereza koko n'ibyo byinshi abana aho kuvuga ngo umustari nka cyano se ni yawe kuburyo ugiye cyose uzahamagara Romeo uzambwira ngo nje kuri 3D ibyo nibyo yeye mafite utekane yanje none se sibyo tuvuga rero buri kantu niba sabe oya igitunguru igitunguru nanuza na n'indimu tuvuye kwishuni n'iki? Ah kwiye kimwana. Ye rero abantu giye ibintu byo kujya abantu babeshanya. Ara rumujinya wasanye. Ye rero oya ngiye ibintu byo kujya abantu babesha abandi nago njya mbikunda mana. Nago njye nzaza ngo nitihe ni nama kujya dukunde ngo tu. Ngo Patrick, Romeo se gutanze gutangaza makuru. Ese mwese ntimuri abastari? Eh? Akare. Nago turi abastari kimwe. Patrick araga. Nago turi abastari. Ye oya wenda wibango na agafashe. Abagabo barapfikiwe. Ko batangiranye. Oya ikintu kiriho ni kimwe. Oya ibyo wende byo kugufata siyo ngingo twari turiho. Iyo siyo ngingo twari turiho. Umva bana, watonze. Maisha gupaje ugafata gahinda kenshi. Ah sinonye sinonye sigakora ama operasiyo se. Gasigafata ku bavuta se. Ah sigakora ama operasiyo ateye ubwo. Uhire ngashaka kuzumya Frida ubundi. Muhire sujya ngo operasiyo ari mu ko njya ngo bayisha mu minsi iri imbere n'umwe no mu bicu. Ndafite ka operasiyo ngo ka miliyoni gashaka guta mu bantu. Ngo operasiyo miliyoni ni imodoka burango ni ufite cyane. Emyo ni imodoka? Ake za pranka mwa izo pranka mu maze mu myaka. Gusukuta barayakije. Gusukuta barayakije. Yanga kwaka. Oya buretse. Barayakije. Tere ntambwe shana uguri. Yatuzima. Ufu. Ubiri mu igaraje. Yari yasinye. Nase wamubonye na modoka arimo. Oya ngo kontra. Wamubonye na modoka arimo se? Afite rubasa kuta ariko twembe. Nase ngiye ko mvuze ngo wamubonye na modoka arimo mvuze iki kintu? Ngiye kuvuga imodoka nta muntu mvuze. Ngiye mvuze umuntu. Yari yasinye. Ngo yari yasigaye ngo kontra ngo bayisubiyemo. Ikoze metero 8 tubonye. Ngo bayise bongeraho 600. Baravuga bati handarambi. Twa tuvuga reality ho. Njewe ubundi kintu nimvuze wenda twa tunyuza mu kyo dutebye. Eta tugutebye kujya abantu gatuka. Nago ku muntu yanyetse ikiganiro sinye muhe ibyo bintu nago bikwiye kuba ikibazo. Kuko nange harabona biha. Kisi cyambere. Ikindi umuntu wese afite umurongo akoreye muri channel ye. Asabaga yundi partner ashora. None se kwasabye ko turabona ho comedy. Ngo tujye ngo ashizaho ngo comedy ni. Kuko niba asabye wa mugani uko bayivuze. Akunda kwikoresheza ubundi abakobwa n'abamama cyangwa se abamama Brian na Kadafi n'aho mutipu ugeza gusesengura kandi Patino ntiyashobora guseka nka Kadafi. Patino ntiyavuga byo Kadafi ajya avuga avuze ngo naseka bya F na bya M ntiyashobora kubivuga. Ubu ni FM radio. Abanyamerika bakunda kubivuga nko mu ndirimbo zabo. Patino ntiyashobora kuvuga nk'ibintu Brian avuga wa mugani.
Umunyamakuru yakoye gwe interview umuntu ari wese umusaba gatatu umukinyi wa filme nka Kiramani ba Kibonke babamenya ba papasa bakwiye kwinjira abantu bose muri filme reka tubaze umushesha kanguye duhita dusoza nze ndutamuhira tubaze muhire twumve ubwo ninyo utahiwe ahago muhire njyawe nimukuru ongera usure mu kibazo twumve ngo numva ninzo ongera usure mu kibazo Angelo sura mikibazo. Kwimwa interview kwa Patino asabe. Ikosa rya asabe cyane rya Patino. Ese umuntu wese ugusabye ikiganiro ni ngombwa kumuha icyo kiganiro. Cyambere cyo ndabisubiza mu buryo bubiri. Saba afite auditorio line ye akoreraho. Afite? Auditorio line ye akoreraho. Ubyo dasobanura umuntu wambaye kuteri. Ubwo nayo nago yumva neza. Biragoranye uvuze mu mahanga mu ndimi. Afite umurongo ngenderwaho w'ibiganiro bye. Bivuge gutyo. Icya kabiri. Nkuko Jean Vera yivuze ati umuntu wese uko aje naga ari kugomba kumwakira kubera ko ushaka gusanga ikiganiro agiye kumuhereza kidahwanye n'ibiganiro we asanzwe yenda yakira cyangwa se nakiru cyangwa mari murongo akoreramo cyangwa se ushaka no gusanga icyo gihe Patino nakiri umunderground utagomba kwicira kuri ra platform ya kuri Simbi TV naga ari baburetse none se Patino kano kanya ugiye kuri YouTube ushaka kubara ibiganiro yakoze kuvagira muri cinema cyangwa se muri comedy ni bike ubushaka kwako nawe yabyimye baburetse harukuntu kujya kandi harahanda tata biravuga nk'abantu bakuru buriya ndiye cyake wabyumvise umva irya mukuru ubwo nashaka kuba yumva atinze oya nge nabyumva icya gatatu ushora gusanga mu gihe akeneye kuba agomba gukora interview atari cyo gihe Sabio yaramukeneye kwako niba vuze ngo yamwandikira inshure nye akambwira ati nzabitekerezo nzakubwira ushaka gusanga icyo gihe kitaragira n'ubu kitaragira ngo zamwakirizo kwakomeje mane nako ku muntu yakwima ikigano cyangwa atakibwo Patrick rero tagira azera kudusoreza urumva nako ku muntu yakwima ikigano cyangwa yakigwa ibyo none cyako ku kibazo hari giye mbona nyina umuntu arutuno wenda ushobora kufita nyina ikibazo mu muntu ugasanga urire ku bintu bitari byo ariko umuntu umuntu twasabye mbona sabye nyina ngasa na harengana kuko umuntu wese ufite platform ye yaramuvunye abafite n'umurongo yayubakiye agomba kwikoresherezamo rero ku muntu yavuga ngo yakwimye ikiganiro nawe banza wishyire mu mwanya wabo w'imye service bire ngo se ubu barira gute Buhanze hano hari abantu nk'igihumbi bamwandikira ngo se wadashyize muri filime we na mfite imana yo gukina filime nkuko na muhire yarabivuze uti yo ndakoze ibiganiro bice kuri YouTube washa gusanga aho abantu ushaka ni bagushaka nawo bagushaka ni umushaka niyo si nyine turimo byakira twika kuri YouTube ntabwo twika twika mu bintu cyetse wenda yara yatse nka karabutore ngo amushyire muri filime akanga wenda bishobora kuba wenda byakumvikana wati wenda mfite imana yanze kujya muri filime ariko umuntu yavuga ngo yakinga se cyera ko mukwiye kubyoreraho umugene mushaka kubera ko niba aragiye kohera na gasaba ko bamuzamutera inkunga ntabo ni inkunga agahagarika comedy agahagarika filime uyu munsi afite depression y'ibyo yakorewe cyangwa se oya nibyo nibyo tubisubiramo se byabiganayemo ko ni yahamuka itaba depression nese yakoze bwa mbere yagiye aravuga ati ngiye nyene inkunga yanyu koko niba munkunda muko nabikorwa nkora nyene kuba nabona kamera nziza iri kuri standard nyene kuba nabona indi bikoresho ushaka kuba nabona yagiye asabiriza banza wumve bakora icyo bita fundraising bakoze fundraising
yabonye amafaranga atarenze 150,000. Oya da, ananu karoshye muhi. Baburetse. Ibyo bintu ni ibintu bihari. Ikintu cyabayeho. Yasubiye kuri channel avuga ati nago nje kugira ngo nenga ko mutanereye inkunga cyangwa se mutamaye inkunga ubwo nje kubashimira yuko naduke mwamaye natubonye ariko watava mu bikoresho nyeneye naturiye n'abakinyi banje abazi kukitari barahazi yari aharu ariko sha muri isubisa eh yicaye n'abahungu be baguramo fanta zaba nini cyangwa zaba za sprite bararya baranwa avuga ati amafaranga abafana bacu baduhaye dore ngaya reka ndiko gukomeretsanya aho tugiye badukurikira ngakuru cyo twa turi bwisumi rwanya rugenge mwese mwakoze kudukurikirana imana ibaho umugisha uyu yari Romeo arashaje niyo umuntu akwatse service uyu yari Patrick nawe niyo umuntu akwatse service uyu yari Muhire banje mirijo miko uyu yari niyo TV1 niyo se niyo TV1 yitwa niyo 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 TV1 kenyese ntuzamukira shaje